Mu mashuri abanza n'ayisumbuye huzuye abana biyise amazina y'ibyamamare. Ushobora gusanga hari ishuri ribanza ryigamo Cristiano Ronaldo, Jay-Z, Rihanna cyangwa se ikindi cyamamare. Ni uguhera ku myaka ingahe umwana atangira kwisanisha n'icyamamare? Abana bato b'imyaka 4 kugera kuri 6 bakunda kureba televiziyo, ariko ntabwo bareba amakuru, bareba filime zabo za dessin animé, ibishushanyo bidafite amasura nk'ay'abantu. Bo babikunda kubera ko bisekeje, ntabwo bisanisha nabyo. Ikibakurura cyane hano ni uko ibikorwa muri izo dessin animé biba bisekeje. Ku rundi ruhande ariko, abakina muri izo dessin animé ni abafite imyaka nk'iy'abo bana, ni abana bavuga nk'abo, ndetse ibikorwa bakora muri izo dessin animé ni iby'abana. Nubwo bakora iby'abantu bakuru, ariko babikora mu buryo bw'abana. Ishobora kuba ari dessin animé cyangwa se cartoon irimo abana barokora agace batuyemo, ariko bakabikora mu buryo bw'abana nyine, baba bataragera mu myaka yo kwisanisha no kurema abo bashaka kuba bo. Gusa bigenda biza uko ubwonko bwabo bugenda bukura. Uko agenda akura, ashobora kuzareba dessin animé nka Spiderman, ejo akazashaka ko umufasha gukora nk'ibyo bakoze muri ya dessin animé: kumuterura ukamufatisha ku rukuta nka Spiderman, kumugurira masque nk'iya Spiderman cyangwa se Wonder Woman cyangwa se abandi yarebye muri izo sinema. Ku myaka y'ubugimbi n'ubwangavu ho biratandukanye. Umukobwa cyangwa umuhungu w'imyaka 14 umweretse amafoto atandukanye, ukamwerekamo iyo muri dessin animé, iya Lionel Messi, iya Barack Obama, iya Rihanna ndetse n'abandi bakinnyi ba filime, hari amahirwe menshi ko uwo mwangavu cyangwa iyo ngimbi numubaza guhitamo iyo yumva akunze, atazahitamo iyo muri dessin animé cyangwa se Barack Obama. Hari amahirwe menshi ko azatoranya Lionel Messi cyangwa se Rihanna. Aba arimo kwinjira mu gihe cyo kurema umuntu ashaka kuba we, bityo aba yaratangiye kwisanisha n'ibyamamare. Bibaye ari ibishoboka, yahinduka we.